Nasıl baba iki kaşa? Ben giren ambarı yaz sura yengi randı. Sankara mıydı? Hı? Sankara mıydı? Sankara sen ne kadar kugeye hadi gel. Sankara ne olacak o anca? Hadi düzgarı kumpanı kusika ne? Nasıl? Kumpanı kusika kutu getiren o Sankara ne olacak o anca? Gana ndu mwana? Inenze ko namukubiye nyere Sankara ni mubyara wanje. Niwa mungu mu famiye turana nasa cyane n'umubonye nyine batubona ko dusa. Rero muri iminsi amazi minsi arwaye. Yari yantumyeho ambwira ko nshaka noneho umugurira imbuto nyine mugurira n'amazi meza ya miri kwa katajya anwa amazi mabi. Urumva noneho nyine turamureba ariko nta nubwo natinze yo namaze nk'iminota ibiri gusa mutangaruka. Sankara si mubyara wawe. Ni mubyara wawe kuri papa, ni mubyara wawe kuri mama. Mubyara wanjye muri famiye. Yaba nibura, yaba nari kujya kumva nkumva gumye iyo ngiyo. Wenda basi nkabanza nkishyura n'amafaranga yabo. Erega wari warishyize mu myanya ngo yanike yarapfuye nkakubwira. Ujye unyemera nyamara ujye unyemera. Kera nari mu muhanuzi ntaranakizwa narakubwiraga nkakubwiza ukuri. Ukambwira ariko reka nkubwire Suzi ubundi wakije ukaruhuka ko Yesu yakuruhura ko ubuse kuki atarimo arabireba ngo anyize kuko wumvaga mbese muri make mu wishimiye ko Yannick yapfa ese Suzi wabaye Yannick yabaye tuvuge uke bajya bavuga ngo umwana wundi abishye inkonda niyo mpamvu ntacyo bikubwiye kuba yari yarabuze kuyiwe cyangwa se ukumva ko yapfuye ukumva urabyakire ntunahangayike ntunagire gute abaye ari umwana wawe wikuriye mu rukamwosa kandi ubuke ko na Yannick nawe umufasha ari agahinja si wamushyize ku ibere none se kuki kuki wumva hano yagenda mu ruhinja kuki ntamuhangayikishije ruhinja nkamurira akarindi yakura bakanyina gakino eh akaza nari nuna rahangayitse urabizi ukuntu twajyaga kuri polisi sinza nko kugira ngo niyo menyine nta kintu utazi hanyuma se uri kumbwira gute yuko ngiyewe ari ngiye wumuhimye ahubwo atari we wampimye uriya mwana ko yambaraga eh reka nkwereke ngiye byageze nubwo nijoro ndyamye byageze nubwo ntekereza niyaba yanapfa gahubwo ntagaruke ngo ngo iki nubona ngiyewe ibibazo ngiyemo wowe ni ibibazo ngiyemo wowe ni ibibazo ngiyemo kuri Adolf wowe ni ibibazo ngiyemo yaba kuri Nick yaba no kuri Bobo yaba kuri Nina abana banjye bose bakaba bicaye gutyo ari kuvuga ati mama ngiye muri Rambere kango kuri murarota Suzi nago ndi kurota muri musima neza umva ndi musima neza ndakomeye ha cyako reka mbabwiza ukuri mwa bantu mwe nubwo mutandeba ndi hano na Suzi twenyine uyu mubyeyi yararushye wambabure ngarushye urarushye urabandiye se nuko barirwa wabwiye se akamanuka akaza kanduhurira ubundi akamereza amafaranga y'abandi ubundi ukabona ko nongera kubisubiramo none se shiti yanjye urabona nge ntaruhutse ari kibazo ubona mfite okay reka mwihorere wenyine none ntacyo kumariye bambe ndumva none nta gitekerezo nguhaye uzi ku finali y'ibi bintu mbaza ngo ni iyi ngaho mbaza mama niyibize nutiyahura ibintu ni bibiri harimo gupfa bizarangizwa no gupfa wiyahuye cyangwa se ubaye umusazi ugashyira ingutiya ku mutwe nta kindi nakumarira urasa ni turasa n'izina ry'Imana niyo turi kumwe nyine abantu bavuga ko dusa nubwo mbitegereje neza mwese uramuzi Sankara kuruswa n'amuzi kasha ako urumva nari kiperereza ku mugore wanjye ku muntu ngiye nkunda bya nyabyo urabizi umwanzuro nafashe ubuzima bwanjye nindura imico yose nari mfite nindura amaso ndagukurikira ko ariko Sankara hoye hagari umuntu mubi Sankara kuko kw'Imana do izina ry'Imana mfite igihe ntabwo ari umuntu mubi do ndagakubitwa n'inkuba ntabwo nakubeshye Sankara oya bi Sankara hoye iyo gore umuvandimwe nta kibazo byara wanjye ni ukuri n'izo ndi Sankara ni ndamukubwiye wavanye inkuru za Sankara si ngombwa ko wenda biba n'ibintu birebire ntubitindeho ariko njye mba nkeneye kumenya kubera n'uzi ko wakijijwe ko umaze igihe uri umuntu mwiza kuko uri kuntera ubwoba ntabwo ndi kugutera ubwoba ariko nawe ubonye umwe muri kumvishiriza umukunzi wawe ubwoba sibyo Nonese nibyo wamvugishije nyine ko nta muntu ko ari ibisanzwe nyine ibisanzwe
Je ne sais pas si tu es un homme.
Tunarwana nago tuzarwana imisi irenze ibyo. Kandi guru umugabo, umugabo wangu umugaya wemere kugura mwana namaraso yange. Namaraso yange. Ese ko ariko nawo warakabije. Ukubura nanje wantunguye, umuntu ncuti yange tukundana gatuvuganaga byose sha umwana gi imyaka 20 nta no kumbwira. Cyahora niki? Uzene kindi kibazo ryo mugore waragira n'undi mugore uzanye ariko umugore munzanye ndabubwiza ukuri nimba aramanga umaravuga umva nkubwi ariko nanone ushishoze bishobora kugusenyera ubitware gake gake none ubwo itani ryari kenda girango tubyibura mu gitondo tuzinduka mu gitondo kareka tugenda tumushingura ajya iri wanyirimbiriri he irimbise Ni ya hasi mu muha mu ryo ryaruzuye. Eh. Abarimo gupfara. Eh. Ntacha yikubwo naho ni hafa aho. Oya ni hafi aho ariko bishabara ngo tuzinduke izuba riteri ryarasa kuko ridusanze mu mayira twagagariramo. Reka nkomeze mbwire na Kasiyane. Eh babwire bose n'incuti n'abavandimwe n'abaturanye jo baduherekeza. Si tugende tukugaragiye turi umujyango. Ni Oh, ari kushishaza ibyo bintu. Ha! Ndakurikiraho urupfu rwanjye azakurikira urwangira ngo. Eh, nureba nabara gusuka hamari. Eh. Eh bo. Kanga. Eh. Nawe rena n'ikintu uri kumfacha muri. Tanda. Nje n'ababwi. Nje muri shuru kure hagaragara. Nitemite nibone utiri ni byacu ntahari byacu turi kubikora ntaje tubi gukora nsabe igihe cyo kugishwa ko kukunyera nkuye n'umwuka ariko gumwe namwe ngo bimora sabe ibyo bizakurikira aho ngaho uzabyirengeye ndabyirengeye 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 gushoza hano cyo kugira umbabari Nawari n'abagiki n'iki cyumva namwe bakirimo cyo nakoze ni kumubwira ibyo wakoze uko ubarikoze sawa Niba giye akoze cyangwa umushaka kubigira birebere Niba giye akoze nyambo nange ramuneje Je ni rimure rero yavuze ko Niba yaruzi ko kaje no munyamijinya ukavuze ko kaje amusamenye ibintu bya byose yaba ari intambara cyangwa bikaba amahane kuki ubikora Nese ko Sankara ari inshuti yange bisanzwe Iyo ushaka guteranya n'umuntu wawe wayibone ukayireka Mwana zetu kachana. Ibintu nimo na Sankara bireka.
Nyine nabikubaza uzamenye icyo uvuga uzavuga kare mu byara wanje Ari kumbaza ikize nzabivuga uko biri Nyine uzavuga kare mu byara wanje sankara Byara wanje zina byara ni iyo buri Bivuga ngo ngiye guhangana na kasha rero Ahubwo ngiye guhangana n'ibitekerezo byawe Baby, stress is not going to be a good thing. What is the second? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Saza amaze kundambira. Saza wanjye. Yego. Navi? Ngeza hano no kwihanganira itangiye no kujya binanira. Yakoze kise kuri no cumi. Si ubundi aragira ngo nkureke agure. Mbonye. Ubu navi ni umuntu wo kugutera ikibazo. Ndeba ukuntu wababaye. Shire. Urabizi ko navi niwe nshuti nigeze ngira mu buzima. Sibyo. Mba numva ko na rimwe na rimwe wenda nshobora no kuno kumwihanganira amafuti ye pe mbibona ko ari amafuti ari gukora ariko none wa haryo haro igihe kigira none ukabona bibaye too much handi nawe kwirirwa nanye ndu umuntu nanje ndu umuntu kandi none uranzi neza ko ntajya nkunda kuvuga nabi iyo mvu mvuganye n'umuntu nabi ro nshobora no kubimarana amezi nabi bikimbyo umutwe yakoze cyikuri n'umuntu nibyo niko kugufuhira n'ubundi ugira ngo ari kindi se By the way, sinzi umuntu wamubwiye ngo mama ntakiri hano ngo kubera ko nashaka ko agenda nguze ngo ngusigare ngo ngugize ngo ujye untekera sinzi hano yakuye ibyo bintu nagashaka ko yaranyumvise ndi kuri telefone nese ntabyo nigeze mubwira kandi ibyo bintu ninge nayo tubizi niba ntabyo wamubwiye nkaba ntabyo namubwiye yari kubimenya gute Nejo undi yambajije impamvu natashye ninze mu gakone naje gutekera. Ubwo rero niho byose byaturutse. Ni ukuri bebe, mbasumva mubwira, sibyo? Njye na vi ndumva atari impamvu yatuma urakara. Kuko n'ubundi na vi nese nagahiteze guhindukura muzika ari kure yateye. Turakure iki? Anyway. Natekereje neza mbona nawe ntabwo ari we. Gute urabona kuba abona turi mu rukundo we amaze hafi umwaka n'igice almost 2 years atawe atari mu rukundo nkeka ko hari harizo stress afite none subwo twabikora iki kiki atari ikibazo cyacu ni cyacu gute se maze bibi ntagurega twazakundana meze nk'umpanganye na musaza we kandi musaza wari my best friend mese bibi urya nkore iki Turekane kubera navi. No. Ibyo byo ntago bishoboka none urujya muri iki. Nange ntago icyo nshaka. Kandi navi na handi hantu bamushyira. Harya arakanatekereje. Mm. Uha mu kubabwa twawe washubo yarameze nkaho tangiye gutereta byagenze gute. Sha bibi nago byakunda. Becky. Si ushaka ukunda. Amaso ameze ite. Ameze fine. Sha. Urono n'ikinyarwanda tangiye gukibagirwa. Very, very, very soon. Very soon. What are you doing in I don't think I'm going to go to Oh. Good morning. How are you? Good afternoon. Candy. Good night. Kuko rusanzwe kazi yego hari utuntu nyine bagenda bavuga nkumva ngenda muto twose wari utuzi muze oya rutwe ako nitwo tusumbajije ibyo twahereye hose nibyo twahereye unaga ari ibyo narinze nibyo ndi kukubwira akandi how
How do you do? How do you feel? How was your work? How is your work? Nibyo. Great. Okay. Good. Mwongereza. Urabona se uzatsinda? Urabize ibi? Kuki? Jewe, siko mwarimo wacu tubwira ko ndi umuhanga. Nigana rero kamusetsa. Siko ari abakecuru twigana. Nabo ngo bari kwiga icyongereza we. Yes, mwumva ugomba kwiga mwese. Ukabona umuntu abyaye nka kanga ari kwiga icyongereza gusa azakimaze iki? Oh, urumva, wowe wumva nyina ashaje ariko abagikeneye kwigira umuryango. Ntabwo imyaka yo kwiga igishira. Okay, how are you? I'm fine. You're good? No, I'm not good. Kubera iki? Kuvuza ikinyarwanda zigaruka. Okay, why? Because I missed you. I just wanted to have a time with you. Missed? No. Missed is any bit. Okay, ujya ngubwo ngo missed calls. Why? Becky ndamuzi n'inshuti yanjye. Becky ntagakunda abahungu bameze nka nabi. Becky akunda abahungu bagaragara ko bakuze basi icyo bashaka kandi ikindi banafite n'amafaranga. Rero kujya kumubwira ngo nabi. Najuro turamushakira umukunzi ku neza no ku nabi. Kuko niyo nzira yonyine izatuma nge nawe dukundana urukundo rwacu nduruzemo ibintu bya rwase rero. Ibi burukundo urukundo rwacu rumaze kugera ahantu hazima ku ntambwe nzima ntitubura ikintu cyiza kitwitambikamo. Okay. Bastraza cyo twabikora uze byanze. Uramushakira mu nshuti zawe. Kuki wumva ari mu nshuti zawe niyo nashuti ugira? Ntabwo nyine nshuti zawe kuba wowe. Yep. Yep. Hey. Hari n'umwe nigeze mwintroducinga. Ubu nyine nicyo kibazo, icyo nicyo kibazo. Ubundi kuki utajya unyereka inshuti zawe z'abakobwa? Kizimeza. Nuko ntazi. Shari kunyifashimwe. Nayini. Nzi ko ari njye uri kunyika. Okay, sorry. Numvaga ari we nyine. Nari ndi kwibaza mu nyina ukuntu naba ameze. Umusore inshuti isanzwe. Just a friend. Ntabwo nshaka inshuti y'abakobwa. Abakobwa bakubera inshuti gute? Njye ndi inshuti yawe nka umukunzi wawe. Ndi byose. Okay. Mayi byose. Umeze neza mayi byose. Nangiye ga nuko mba nikaruma ntago natinda nasetse turi kumwe. Okay. Na nange ndashaka kuzakubonera. Waba baye ngarebe igihe nasha. Yego. Ntabwo wabishobora. Kubera ko ndabizi ko iyo mbabaye naho urababara. Ntabwo mbabara. Bivuga undebe. Ntabwo mbabara. Ibaze ko utangiye kugira experience mu kubeshya usigaye umbeshya unandeba. Njye ndakubeshye. Ngo ntabwo ubabara iyo mbabaye. Kandi nabivuze. Oya. Harya nabivuze. Bivuze ryari? Mu kanya. Nijoro. No, ibi. So twagiye guteka se. Ako uho rushonje. Nya mbahubwo kubura uko nkubonye mpita ntekereza byo biteka. Nukuvuga ngo iyo mbonye umbonamo ibiryo. No, mpita nkumbura bya biryo uteka. Ako uyu munsi turafatanye. Aya ubwo ndashaka kuneke. Okay, ushaka kurya iki? Nshaka kurya wowe. Oya nakinaka. Ko ndebye gutyo. Kwe nari ngiye guhita nikira. Ndi bukurya. Okay. Okay, what? Ndushinze twaryanye. Cheers, first of all. Nina gukumbuye. Usuko wagiye ngo hano nabaye habaye wacu. Sinyihava urumbuye kane ndi hano mukaye. Maybe n'amasegonda ngo yena gukumburamo ariko n'ubu ngo ndagukumbuye kane tubikunye. Yeah. Iyo ngukumbuye. Ni nkora gutya. Nina wa yakubuze. Telefoni nyine babaga mu telefoni. Wewe wabuze nde? Hari misi yo kuburana misi yo kukumbura. Eh, wowe ubuze iyo kugira ute? Yo kukumbura. Ukumbuye nde? Ni umukobwa. Inshuti yanjye.
Hari? Nungu. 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 Hari umukobwa inshuti yawe ugize ute ukumbuye njya mu kazi umva ndamukumbuye nkaba mfite impungenge ko namusize mu rugo wenyine wari ugiye gufuha utagiye gufuha njye umva ako kamubaza nk'ubu usanze mfite undi mukobwa utereta ugukunda ariko utamukundana nawe umuhurira n'aniki none se nako abantu riga shiri nange birashoboka ko nawe mfite wenda umuhungu nkunda ako ngiye namukeneye namukunda aho nta n'ibiduhuza nta n'umwanya muha nta kibazo ikibi ni uko yaba nkunda nange nkamuha umwanya nkanemera kujya muri ibyo bintu nka mu mwanya wo kumfatirana nyine mu rukundo nkunda ariko abagukunda aburari n'abagukunda utanazi wowe utazi niyo baba oya impamvu mbikubwiye hari mukobwa unkunda cyane ndetse umukobwa yakomera gutanga icyo ari cyo cyose kugira ngo abashe kunsindira ariko umukobwa amahirwe turi kumwe kandi reka nkubwire bebe ntukajye unyinisha uzi ikintu nongeye kukubwira ngo uzabwire umukobwa ayikiriha kiriha akenshi nkunda kuvugira mu migani ariko mba nifuza kubabwira iyo ari uwumva yumva ibyo tubireke ikibazo cyawe ugira ibintu bimwe ugahita ushyikurizaho ikiza ugahita wongera ukanshanganyikisha si njye wavugaga se hari uwundi hari igihe kizagera ugasonza ibyo navugaga nyambitse impeta nta makuru ya nzayino uzi kuva yava ntimuravugana ushaka kumbwira ko nyiranzayino kuva yava mutaravugana n'umunsi n'umwe ntabwo uzi aha nawe ntabwo uzi ahamenyera zayina mbese mbese uramushaka nagushaka bite byawe kuvugana nawe uramuzi cyangwa uri gukekeranya wenda kubaza ngo nta makuru ya nyanzayina ufite ukambaza ngo ngende mushaka si byakora kwa suzi asigaye kure kwa sosi ninde wamurangiye ikiraka ninde wamuhakaza da ntabwo mbizi ntabwo mbizi sikoti mbwize ukuri kuko nanjye ubwanjye naramwiboneye nagira ngo numve ko mbeshya
Nora gusa kutakoze neza. Tushaka n'agatambaro gatose duhanaguraho gutya kugira ngo rugaragare neza, sibyo? Yeah. Nabino bitabo by'ubikora neza bihagarare. Ebe bigomba guhagarara. Nzayi. Turi kumwe. Ufite iki kibazo? Ndabona ufite ikibazo. Ikibazo? Hari umuntu hano wakubwiye nabi? Hari wakubuje kurya inyama kuko zikunda kubi? Umuntu hano ndaza mu ishuri. Warwaye amenyo? Nari nayarwara. Ahubwira ufite iki kibazo? Kugira ngo ngusabe uruhushya. Uruhushya? Ubwo kureba Scotty se? Kugira ngo ngusabe uruhushya rwo kujya kureba mukecuru wanjye arwaye cyane, kugira ngo basi ndazapfe ndaramugeraho, nshaka no kumwereka Scotty noneho wenda nari mfite gahunda yo kuzashaka umugonga mwereka kuzukuru. None se ikibazo mfite ni kimwe Nzayi. Ibyo ngibyo uri kuvuga ngo umwami mukecuru ararwaye n'ibiki byose, kuki uri guhita wishyiramo ko ashobora guhita apfa? None se kakuze rwose amaso yanjye arambereza ndaminza afite, kandi buri munsi ahora ambwira ngo agiye kuzagenda, ngo ndamweretse ngo umukwe, ngo ndamweretse ngo akuzukuru, wenda ndagira ngo mumbereze uruhushya nzaje kumwereka Scotty, wenda abone yuko niyo yagenda ari icyizere ndabamuremye mazajana. None se nibura Scotty wamamagara urayimubwira wumva ko afite umwanya? Kuko urabizi afite akazi, umva ko umwanya ufite wo kujya mu mujyani wanyu. Scotty ndabizi ndakindu yanyuma, ikintu cyose musabaga arakimbereza iyo gishoboye, kandi ndagibyo byamugora. Ndi kugira ngo umbereze uruhushya. Okay, ni ibintu byoroshye noneho, wowe yitegure ushaka kugenda uyu munsi, none natwe tujyane twerekeze tugende turebe no mu rugo turi n'ukuntu umukecuru ameze. Si gutera ibintu byoroshye? Ntabwo nakuriwa mbagora, ndaga ari ngombwa kumberekeza pe. Kumberekeze? Gutabara ni umuco nyarwanda, tugomba kuwukora. Ko byaba bimeze kose tugomba kuwukora. Sinzi impamvu rero wowe wanga ko twagutabara, kubera iki? Si kugira ngo umutima mwiza ngo wigeze kubaho umukene. Abakene ko aribo bagiraga imitima myiza. Nzayini, 85% by'abakire uzabona hano hanze abenshi baba baranyuze mu bukene. Nzayino ntaziranye na Dove, ntaho bahuriye ngo baganire ngo bapange, ntaho yahuriye na Suzi ko muri iyi minsi Suzi ntiyabaga inanga. Nzayino yageze kwa Dove gute utabigize mu ruhare? None se ngiye mvugana nabo Adolphe cyangwa Suzi ivugana nawe iyo baje hano, kandi nyuma baje kureba. None ngaho mfashe mfashe umbwire uburyo Nzayino yaba yaragezeyo. Wowe urumva yarageze ate? Ntabwo nanjye nicyo ndimo nibaza, yageze ate? Njye nta makuru mbifite uburyo yagezeyo, byemeruka n'umwirukana. Hanyuma wowe umaze kumenya ko yagezeyo wakoze iki? Rero kandi nimbimenye ejo bundi. Aho ubimenyeye? Ntuse no kujya kumukurayo. Ntabwo wigeze umuvugisha? Ntabwo wigeze umuvugisha? Ku bijyanye n'uko yagezeyo? Ntabwo nize mvugana nawe, ariko ibyo byaranshimishije. Ubu wamenye ko Nzayino ari kwa Adolphe, kwa Suzi, uraceceka uryuma ahura mucuramira. Iyo narabyumvise uko nguko tu nguko na. Ndakubaza niba nta jambo na rimwe muravugana kuva yagerayo? Ntacyo ndavugana nawe. Ariko gihe byanshimisha kuko yabonye akazi n'undi hano wari wamwirukanye. Nusu kuki ushimishwa n'uko atabona akazi? Ariko muri abagambanyi. Jyewe. Scotty, ndamutse nsanze ufite uruhare mu guhabwa akazi kwa Nzayino no kwa Dove, wahura n'uva gusenga? Ariko Nzayino mufite iki? Nta mwana w'umukobwa mufite iki waretse akishakira ubuzima akabona iterambere rye nk'uko nawe ufite iryawe, wubatse wabonye umuryango ukatubyara?
warete nyanza yino koko uriteranya ushaka kuri nyanza yino koko waretse akikorera kazi ubu kandi nkubwira ibintu kaba ati naye abana tikirasi nakireze ibi nibi nibi waretse bakugira inama ungira ukuruguta amatwi yawe wumve icyo nkubwira ndamutse sanzi ufite uruhare mu kujya nyazere mu kujya kwa Dorfe uzikore ngeso ntago nabaye papa wawe none uyuvuye mu bikuvuye uyuvuye mu kureka gukundana utangiye no kuvuga ngo ko sibyo niwe sibyo kereka ba mukene nyine wingu twita inkirabuhere ni ukira akibagirwa hahandi yaturutse gero ntago ushora kwibagirwa aho naturutse sishobora no kwirengagiza na mugenzi wanjye mbona ko afite ibibazo kuko ibyo bibazo arimo nanjye nigeze kubigira kandi sinzi neza nimba n'ejo mundi cyangwa ejo ntashobora kongera kubigira isirikaraga kandi sintagisakaye ukuri wanyagirwa niko nanjye nanyagirwa ariko byumva rero icyo gihe nimba waritumbagije ukajya mu birere hari abantu benshi babyutse kamera wanga kumva wanga kugira gute ejo ushobora kumanuka mukerwanda baravuga ngo umuntu niyo uri igiti uzamutegerereze munsi igiti utuje umeze gutyo byanze bikunze azagera igiti kirangirira akenere kumanuka yes kandi nawe nturi ahangaha ntibigutangaze ejo cyangwa ejo bundi nawe ufite izawe uhamagara umuntu n'umuropere ngo ningire gute ntuzamwirengagize uwo muntu kuko ubwo buzima nawe urabuciyemo ariko n'umwirengagize ejo bikaba ngombwa kumanuka ukajya ahandi bazakubwira ati ngwino ntibatwirengagize se ngwino none tukwereka ahantu habi ujya kurusha ahandi twebwe twari turi sibyo iki kintu cyo kizirikana rero nta kibazo wenda nimba ubona ko kujyana bitari ngombwa nta kibazo wegenda utunganye utuntu twose murakwitunganya umbwire ngo amafaranga ujyane kuko ibyo byose uvuye mu mujyi ahantu ugiye ni mu cyaro sibyo bazi nyine ko ubu wagafashe ngo wa mwana wa kanaka yarakize yagize gute babone n'iyo nzobe yawe bavuga ati ehe ntimureba ariko nibajya kureba ku mufuka basanga nta kintu ufite ntabwo ushaka ko icyo kintu kikubaho uragenda nawe wihagazeho nyine yego ntuyasesagure sibyo ntuyasesagure ariko ugende wihagazeho nk'umuntu uvuye mu mujyi koko sibyo kende ku buryo nimba ari n'ahantu ugura urwagwa ugurira abaturage urwagwa baje ku kiriyo cyangwa se ko kubara kwanza akazapfa tubara ko azaguma ariko ugira abashyitsi bazajya baza bazajya babona ko baje mu rugo rw'umuntu uvuye i Kigali nyiranza hino sibyo kandi none sikoti nawe ntakucishe mu ishusho rero wegenda witunganye buri kintu cyose ubwe umbwire nka 50 ntabwo ari buguhanze yego ko ni menshi cyane ni kibanza cinze oya nta kibazo wegenda witungana ntugire ikibazo ntugire ikibazo mu kecuru ntatari yo bane za gusubiza ngo waku oya nta kibazo nyanza yo sinzi sakaye bebe bahara kano bonyana oya aka kavere ne kagiye sinzi ukuntu narindi gukina nako nyine ndakomora ndakavaho kereka none numure na kandi oya sibyo se nukomora uratunjyana muri sale ino kare rasa neza ku ruhu rwawe ayikunze thank you but next time let's try white white ntabwo nyikunda okay hari ukunyo mbona ukora white hano ugahita ushyiramo utuntu barabikora nyine kudusaro biriya simbiriya mama nari iby'abageni ni ukuri anyway baby let me thank you for kuba waje hano kuba wongeye kuma time nyine acyacaye iminsi myinshi nakubonye rega izo si ibisanzwe isheri no kuva aho wagiriye kwa nyambo byabaye ibindi yo noneho kariya akazi ko ntabwo koroshye kuki akora ikintu ngukundira ntabwo ukunda umwanya w'akazi ariko uhita wibuka ko nanjye mpari of course you are my priority
Mungu nakwibagirwa urabizi. I love you. I love you too. So tell me what's new. Tumaze mesi tavugana byinshi nyine like waramutse maze gute ngiye mu kazi ndawe. Ikintu gishyashya. Njya gutangira gym. Yes, ngomba gutangira gym kuko muri ino minsi ndashaka kujya muterura cyane. Ni wowe? Wowe? Yeah. Nshaka hari amafoto nshaka kuzajya dufata. Guteruye uri mu mugongo uriya nejuru uri. Nyine urumva ngomba kwibanza kwitonza nakora gym. Akaboko kakaza gatuza kakaza. Yeah. Kiri kambwire nurenze hano nzatamwanga. Mm-hmm. Nango ngo ndabantu babyimbye like kugira ngo ni igiki nk'aba trainer. Oh yeah. Basa mu trainer wabonye ukuntu babangana. Ntabwo nagira hari. Ariko nibura nongere. Njye nambara imyenda imwe. This is enough. Ibi nibyo nkunda uko ngana niko nkunda. Ibindi rero. Okay, ngomba gushyira 6 packs. Niki se? For you. Ndaso zanyuze ngende uzereka. Wowe. Niriwe. Niriwe neza nsa. Kandi muraho murakomeye cyane. Turakomeye cyane. Yego. Claude. Karen. Rero. Majije iminsi ndi gutekereza ibintu byinshi cyane. Ejo ndi mu bwiherero. Nzi ukuntu nari ngiye gushyikira igipapuro nari najyanye mu cy'imvirope. Uno yishyikira cyari gikomeye cyane. Sari ndi kukubanganya guca ndacorosha. Nkangije ndatekereza uru rugomo bandikiye aho kwiherera ndiherera ibyo kwiherera atari ukwiherera mu bwiherero kwiherera niherereye mu bwiherero ariko n'ubundi nihereye muri njewe. Okay, promise. Nihereye ndabireka mera nkaho nihereye kuri njye ku giti cyanje nko kuherera byo kwisanzwe mpita nkomeza ibyo byari binjanye mu bwiherero ndiherera byo bindi bindi byo kwiherera noneho ariko mugongo ngakomeza gukurura nkumva harimo akantu kari kugenda karangarukamo njye ubwanje muri njyewe ndiyemeza ndavuga intireka noneho mfata umwanzuro rwa mwanzuro nzakugezaho ukabona ni rwa mwanzuro gufatika kandi kugaragara. Cyane ko ntari mubi kuri weho cyangwa ngo wowe ngo uri mubi kuri njyewe. Mfata umwanzuro kuko nagusaba uramutse wenda mubyemeye munabikunze ku buryo wenda twafata nk'amasaha nk'atatu cyangwa ane bava dutaga amasaha tugageneye cyo nsaba ashaka kugira ngo amenyeshe kuko kugira ngo umenyeshe umuntu ikintu bibaga byiza nyine ukimumenyesheje wamanjije kumumenyesha kure kimumenyesha cyane ko nyine ico uba ugiye kumumenyesha niwe uba ugenewe iryo menyeshwa nyine ntaho ari byiza ku buryo kumenyesha umuntu ibintu utamanjije kumumenyesha kugiye kubimumenyesha cyane ko nyine ibyo n'ubundi isaha n'isaha waguzana bimumenyesha ubwo rero nandi kugira ngo nkumenyeshe ko wenda wamakanye nkazakumenyesha ibyo nshaka kukumenyesha kaba gato kaba kaninje nagashikira gose ubunenganzira nimwe twabukuraho ariko nanje nkagira ico nkumenyesha cyane ko nkeneye kukimenyeshwa. Iyo wandikunda nako narabikubwiye get babe wazagerageje ukajya muri gym ugashyiraho akantu ako nyine kubera ko ntago mbikunda. You love me like this. Yeah. Sounds good. Thank you. Ibi baburi kujya kwigo. Oh. Babe. Bigenze bite? Ipasha ko nari nyiza. You smell so good. Utuntu twose dukonta. Oh. Eh. Wow. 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 Rero ari byo ukora ibintu kanere sana. Bibi ko mu. Ko njye ngabire duhuye. Oya eh. Ino parfe no nera mindu ibitekerezo. Ah, no way. Are you sure? Cyane. Nawe nzaguhitiramo. Ikibazo yingi ino kari y'abakobwa. Oya. Ariko hari ifu. Ngari y'abakobwa. Nyine mba navanze. Ubu niyo mpamvu numvise bitandukanye. Ko izawe zose ndaziza. Ariko noneho isukora cocktail.
Cocktail ya parufe. Azirimajiu na kibya bintu. Ni cocktail ya parufe pek. Mm. Si. How is your family? Agaruka kumbwira. Ana nyagasana. Uzi ko naheruka mama. Are you sure? Kubera iki se? Trix zirashize. Namuvugisha no kuri telefone. Ko nta kibazo kirimo? No ntacyo ahubwo ngo nyine ndi mbitekereje ngo mbyibutse. Ana yanjye gusa. Aze chiri agaruka. Kwari gihe nyine ngiye uri kumbwira like nyine twerurira ababyeyi ko dukundana nje nawe. Mama we. But my mom knows you. Aranza yuko nyine nabizi ko dukunda. Arabizi. Ibi gusa ndabona ntarabimubwira. Really? Yeah. Wow. Yarabyishimiye ahubwo nyine kimura. Nuko wenda tuzagenda tukamubwira tukabigira official. Gusa ikibazo nyine cy'abo mama ababyeyi hari ukuntu iyo babwiye gukundana n'umuntu runaka ahita yumva ko ubukwe buri hafi. Hari ikibazo? Ahubwo ikibazo kizaba kuri side yanjye. Sibiza. No, nabyo bizakemuka vuba. Trust me. Byoroshye. Ariko tuzabica. I have a plan. Tell me. I have a plan. Tell me. Urakoze cyane. Oh my god. Se kugira ngo namenye ikintu ushaka kuvuga. Uca mu bintu byinshi. Ariko maze kubimenya, maze kumenyera. Nyine nsigaye mpita nsigura ikintu ushaka kuvuga. Ndumva ngo ushaka ko nzaguha umwanya kugira ngo umenyeshe ikintu ukeneye kumenyesha. Nta kintu nakwima na gito ndakubwiza ukuri ko nubwo byaba ngombwa ko bankuramo impyiko nayiguha niyo byaba amafaranga ya mirenge ntafite ubundi nanayaguze nta kintu kimwe nakwima ngifite nicyo nafite nagishaka kure nta kigoye ngo usabye nicyo nkwatse nubwo mwanya nyine umwanya urawufite ahubwo umwanya ukeneye ryari kuvuga ngo ndi kubipanga nkabitegura n'ahantu bishobora kuzagirirwa kuko ntawe nshaka ngo bizabere muri izi karitsiye nshaka kugira ngo nyine nanje mbese hari filime nabonye nakose filime nahari filime nshaka kugira ngo nanje wenda byibuze si ugira ibihe byiza biri classic se ni ibintu wabonye biri classic inde ni ibintu wabonye bitandukanye n'ibindi bintu ukunda kubona kandi byiza biri civilized kuno wowe byumva uko niba ubwo mwanya ugwemeye nzashake nanjye uko niyanda yanda nkubwire ni dore noneho umwanya niwo wagubonye reka tujaha ntitujayo nje uko nzakugenza ndakuzi cyangwa wenda uko ibintu bizagenda ndabizi ariko nje nawe waba wampaye umwanya wawe ngo ngupfushe ubusa umwanya wongera wufite urawufite ahubwo byaba byiza atari nko mu minsi y'akazi cyase cyangwa se niba ari nko mu minsi y'akazi uzamenyeshe wenda uyu ntacu aho naba ngiye kugira icyo nkumenyesha ngo simbanje nze kukumenyesha igihe nzakumenyeshereza icyo nzaba ngiye kukumenyesha okay nari sawa nta kibazo rwose umwanya wanjye ufite wose niyo niyo nza urakoze cyane thank you too no urakoze cyane papa turi kumwe mu gakina kari kukose okay. Ariga naga imyitwarire yawe bimushimije. Nubwo ari umufasha wiwe. Dukeneye si exactly sinzi ikintu nzakorera mama wire. Rova mubwire. Nawe uhitamo umubyara. Sibyo? Nawe uhitamo umubyeyi uhitwa ko ari umubyeyi. Ariko burya uhitamo uburyo babana. Sibyo igihe cyose muzi aho twabaye hose washyiragaho imirongo ntarengwa that goes for Suzy too sibyo kuko ejo n'ejo bundi ndabizi burya abagore ashobora kwigira urusenda akigira iki
ariko ndabizi neza ko ejo bundi azabyirwa no kwitwa ko afite amuko. Which means hari a certain level of respect agomba nyambo kandi bidasubira. Ati Chris, kiwe nyambo rumwe yanze gutaha. Kudeta kwa nyambo ubuzima budashaka gutaha. Nyambo rigira nyiriko nyine ko kinewe ko kiraya nyine. Cyane kuko amagana natashye nakwitegeze kubya kazi. Nuna kujya nyiriko nyine ko ndi mu makoza kandi kubana nawe tutaranashaka na bikwabyo nyine bisanzwe bira soundinga nawe. Kicuno namara kukindemo muriro biransaba nyine ko ndahita nkuruka kwa byagenda kose. Kugira ndakuruka kwa umubyeyi wanjye ataramwishimira. Gireyo nyine kumenya ngo ese mama kuki yamwangiraga ruka tabonaga byarangiye. Bitari ibyo ubukwe yanike. Nujya gukora ubukwe biratuma wimukugenda uje kubana nawe. Hanyuma nunsiga kere tutarasotinga z'ubwo bitekerezo.